Ndagufashe, ndagufashe, duhagarara n'ubu tubyumvikane. Urongera kuncika ubu ngubu? Ubu urongera kuncika? Muri kumfata basi, baretse gato mbaza ugeze. Urayama, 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 urayama cyangwa ntabwo uyama? Shyira hano. Arya muri mangahe? 1000. Basi reka tuba. Oya, banza wumve, banza wumve, banza wumve. Ubundi se ufite ikihe kibazo? Biraje. Ko murifata fata, wifata fata, ufite Biraje. ikihe kibazo? Biraje, biraje, biraje we, biraje. Umva, Wambabare basi, tuza kwifura, ndakwinginze, mbabarira. Ntumbeshye. Wambabare ukabyara. Basi masenge. Biraje we, biraje. Nawe genda ubanze ukemure ikibazo ufite ubwo ngubwo, urayama mu kanya, sibyo? Ahubwo. Umva wa gicucu, ibyo uri gukora ni ibiki? Ibyo uri gukora ni ibiki? Ubu ngubu koko? Ibintu ntabwo byemewe. Mbabarira rwose, ni nakubwiye ukabyara, ndakwinginze, mbabarira. Urimo urateza umwanda hano. Rwose imanutse rwose, nakubwiye, ndimo ndiruka, mbabarira nawe. Ubundi ubwo ngubwo ufite 5000 byo gutanga. Gusa ubu nabuze igiceri cyo gutanga. Soma hariya, soma hariya, handitseho gute? Siko ntari nanabibonye. 5000 urabitanga, urabyumva? Rwose mvumubwire. Ntanagushyikiriza ubuyobozi. Mbabarira rwose, ni nakubwiye rwose, meze nabi. Hano ntaraba, hano ntagiye hari ingo kugenda ukababwira ngo ntibagutize tuwarete, wihagarike. Uzi kujya mu rugo rw'umuntu kugira ngo utize tuwarete? Ntabwo uzi ko ubutaka bwabaye bukeya? Ntabwo yabyanga, ubutaka bwabaye buke, ibyobo n'ibicukurwa. Nta muntu apfa gutiza tuwarete utamuhaye amafaranga, niyo mpamvu niyerangira nga rwose. Wambabariye ukabyara ngana bya none, ndakwinginze. Ntabwo nkumva ibintu uri gukora, ntabwo byemewe, ntabwo uyu ni umwanda. Ubu ngubu ubigize birebire. Ibi ni umwanda, ntaho ncikira. Ndababara rwose. Ari amafaranga urayatanga, urayafite? Gusa kuko nabuze ijana ryo kujya kwishyura muri tuwarete, kuko ndabona 5000 koko, mbwiza ukuri. Mbabarira rwose, nawe urabizi ko. Ntabwo twumvikana. Ese koko ubigize Ndagushyikiriza ubuyobozi. Ese koko ubigize birebire? Uzi icyo nshinzwe hano? Uzi ko wafungwa? Ugize ngo Ubuze mande y'aha ngaha. wowe uri kuneza abantu kuko wambaye. Ibintu biteza indwara ibi ngibi uba hakuriye aha ngaha. Banze ngufate neza. Basi wambabariye. Tuka mbanze ngufate neza. Usi uko kuranzura nkabyo koko, wambabariye? Mbabarira rwose, ndakwinginze. Nuko Basi mbabarira, ndakwinginze. Ntanagukubita. Basi ndekura gato mbanze nkubwire. Mbwira, mbwira. Basi Nkumva. ndekura gato mbanze nkubwire nyine. Uzabisubira? Ntabwo nzabisubira rwose, ubu ndekuye gato. Wamenye ko ari amakosa wakoze. Rwose ndabyemera kandi cyane. Awa. Ubu ndekuye gato mbanze nkubwire, abavuze utangiremo ndekuye, wandekuye. Ndimo ndashaka kugukubita byo nkaba nabyuma, ariko ibintu wakoze ntabwo Asi ari ubu ngubu. Ibintu wakoze ntabwo ari byo. Ndakwinginze, ndakwinginze rwose, mva basi nkubwire. Ibintu wakoze ntabwo ari Rwose byo. tureba ntungu. Ntuzabisubire.